Kandi petit, uzi ko nagukubita nkajya kukwereka kuri polisi? None se icyo kida cyawe kirimo nka toni 5 z'inzoka zawe ataribona? Kandi ndaguhoma. Wantwara iki se? Wapi, ibyo mvuze ni we tubiretse. N'ubundi nawanze kwemera. Ahubwo reka muri kize ni ngewe nje guhaha inyama. Ufite inyama se? Hari sosiso. Ko abantu b'iki gihe babaye nta mwumva. Rero nkubajije inyama, nawe nkubajije sosiso, mwumvira mu mutwe, ni mu kibuno, ni mu mugongo, ni mu maguru cyangwa ni mu mano? Ariko hari sosiso kandi harimo inyama z'ingurube. Inyama z'ingurube? Kandi narumvishe ngo ingurube zandura zikananduza coronavirus. Iki gihe mwabaye, njyewe mvuze koroneri, mvuze coronavirus, ntabwo muvuze koroneri. Coronavirus se yaba ari ibiki? Coronavirus ni icyorezo cyugariye isi muri rusange, kikaba cyanteye mu gihugu cy'Ubushinwa, kikaba kimaze gusakara mu bihugu 190 by'isi. Urumva ko isi yose igenda kuyigeraho. Kikaba kimaze guhitana abasaga 4000, abantu 111,000 bakaba baragaragayeho n'icyo cyorezo. Urumva ko icyo cyorezo kitoroshye, ugomba kucyirinda. Yandura gute ko numva iyo ndwara ikaze? Ukeneye ngo gusobanurire ibimenyetso byayo, uko yandura n'uburyo umuntu yayirinda. Coronavirus yandurira mu gusuhuzanya. Hari ugusuhuzanya gukora ukaba wayanduza undi, ndetse no gukurakurana mu biganza mu gihe musuhuzanya. Ibimenyetso byayo ni umuriro, ibicurane ndetse n'inkorora. Uburyo bwo kwirinda rero ni ukwirinda kujya mu bandi mu gihe uyirwaye, kugira nyine utaba wabanduza, cyangwa ukirinda gukorakorana ku bandi bantu igihe urimo gusuhuzanya, cyangwa ukoga intoki n'isabune n'amazi meza kugira nyine ive mu biganza byawe. Byaba byakomeye, urumva ubonye umuntu nyine urwaye iyo ndwara, ugahamagara ubufasha bwihuse kuri MINISANTE ku murongo utishyurwa 114. Wabyumvise? Muri urwo ruba twarumeze nk'ibyo byavuye, ariko bijya mu minsi yo kutubaho kumwigisha iyo muntu. Urabyumva? Ndabyumva. Okay, ni amahera. Noneho niba wabyumvise, wanyihera ibishyimbo n'ubunyobwa ntegere kwiteza. Angahe? Ubunyobwa burere. Yesu we! N'igisa utansondekesha. Usikera, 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 usikera data. Winonganya kubera tatu ndarapa, sindi madu. Oya mama, singushyishyano sikera papa kira hasi yo baro data niyo wanera ikibando ntibizambuza kugura pando sikera. Sindi uwo mu cyaro, iyi kwafe niswaga, sinsa n'ibisambo. Iyi sisita atambaye akamini, ibisaza by'ikofi n'ibyara by'inzibi. Sinapi itumye arenga imbibi, ntago ari ukubera mate na shimi. Wimbaza umukazana mama ku mufuka, ndacyakambakamba life, ndacyatangatanga imbere y'inkumi, ndacyajwangajwanga. Winonganya kubera tatu ndarapa, sindi madu. Oya mama, singushyishyano sikera papa kira hasi yo baro data niyo wanera ikibando ntibizambuza kugura pando sikera. Sindi uwo mu cyaro, iyi kwafe niswaga, sinsa n'ibisambo. Iyi sisita atambaye akamini, ibisaza by'ikofi n'ibyara by'inzibi. Sinapi itumye arenga imbibi, ntago ari ukubera mate na shimi. Wimbaza umukazana. Mbese dokamenya urashaka kumenya coronavirus wowe? Kuva ryari se urya ibyatsi uri ihene? Wa kigoryi we, ubwo tutagiye ku bintu byose, coronavirus urwaye. Koroneri se nuwahe? Kinjije muragwira, vuga ibyo nyine utanyanduza coronavirus wa kintu. Nashakaga kwa shehe Kasimu. Shehe Kasimu? Nese ko mbona iri guturuka ari havuye mana? Shehe Kasimu atuye hariya ku muhanda, munsi y'umuhanda wa Rwampara ugana Gikondo, munsi y'umuhanda niho atuye. Nawe niwe uturuka. Aya, sinabimenya we. Erega inaha bizikaze nazo. Urwaye na coronavirus wowe, ugaragaza ibimenyetso bya coronavirus, ariko nawe ngiye kuhakurangira makugeza kuri condition. Urazikurikiza condition ziteye zitya: nta gukorora, nta kwitsamura, nta kugenda unkorakoraho, nta no kugenda mvugana nawe ugatanyanduza ibyo birwara urwaye. Urumva? Twakira. Aba sogokuru, sinabiba imbuto y'umugayo, sinabaga inka ntazaryaho inzumbamo n'ayandi n'akavumo umutima uranga ngwinubemo sinza. Ariko man, igihe twakagenda ntabwo turagerayo. Man, tugiye kugerayo, ni ugukata rino koroti tugahita tugerayo. Man, ufite ikihe kibazo? Ibimenyetso bya coronavirus ayo batubwiye, umurongo duhamagara utishyurwa ni uguhamagara 114. Duhamagara dufashe. Halo, hano dufite umurwayi uri kugaragaza ibimenyetso bya coronavirus rwose, mu gihe bamudutabare kuko akeneye ubufasha bwihuse kabisa.